Yesu ashimwe cyane, dushimye Yesu aduhaye ano mahirwe yo guhura namwe. Dore kuri YouTube channel ya Big Evangelical Network, Imana iduhane umugisha. Umwanya twifuje kubararikira inyigisho ngari, inyigisho izamara iminsi irambuye ivuga ku gutinya Imana. Ifite theme ivuga ngo kugira umutima utinya Imana cyangwa to fear God. Muri iyo nyigisho tuzaganiramo ingingo zitandukanye ngari zigamije gusobanurira abantu gutinya Imana ndetse no gusobanukirwa icyo Imana ibahamagariye no kugikora neza. Kugira ngo tugikore tuyubaha kandi mu kwera no mu gukiranuka. Imana rero iduhane umugisha namwe, turabararikira kujya mubana natwe kandi muzabana n'abandi bigisha, si jye jyenyine kubw'Imana Emmanuel, ahubwo muzaba muri kumwe n'abandi bakozi b'Imana bazajya baganira namwe ku ijambo ry'Imana. Tuzabana ni ukujya tubana kuri social media za ministry ndetse harimo YouTube izi ngizi ndetse na Instagram na Twitter, TikTok, hose tubana namwe ku ijambo ry'Imana turisangira. Imana iduhane umugisha. Ni byiza nimba warakoze subscribe ariko utarayikora wanayikora ndetse ukaba wanasangiza n'abandi. Imana iduhane umugisha, twizeye kuzabana namwe kandi Umwuka Wera azakorera muri twe kugira icyo wunguka. Imana iduhane umugisha mu izina rya Yesu. Amen.